tubaha ikaze muri kino kiganiro kimvu n'imvano cyo kuri wa gatandatu tariki 22 z'ukwezi kwa mbere mu 2024. Iki kiganiro kibanziriza uruhererekane rw'ibiganiro twabateguriye kubahoze bakina imikino ngororamubiri mu Rwanda. Muribuka ko twakoze ibiganiro nk'ibi ngibi kubahoze bakina umupira w'amaguru n'iy'amaboko ya volleyball na basketball. Iki kiganiro cyacu tukaba twaragiye kugikorera muri studio z'i Bordeaux mu Faransa. Hano muri studio rero naje i Bordeaux kubera iki? Kubera ko niho hari uwo twavuga ngo ni ikirangirire muri uyu mukino wa athletisme mu Rwanda. Uwo nta wundi, mwese muramuzi. Nanjye ubwanjye nakuze numva bamuvuga, nakuze numva ku maradiyo ahantu hose barimo baravuga Mukamurenzi Marisiana, Mukamurenzi Marisiana, Mukamurenzi Marisiana. Rero ubu turicaranye hano, turi kumwe muri izi studio aho BBC yaje gushyira studio zayo hano i Bordeaux kugira ngo dushobore kumva ibitekerezo yaba we yaba na bagenzi be. Turi kumwe na bagenzi be baturutse hirya no hino, bo bariko bari ku murongo wa telefone. Turi kumwe na Nyandwi Aloise, we aratubwiraho ari mu kanya. Turi kumwe kandi na ntawe uri kura Matias na waraza kutwibwiraho ari. Turi kumwe na Ndagijimana Erukane. Turi kumwe kandi na Siwonyange Imakile. Turi kumwe na Uwiringiyimana Julienne. Turi kumwe na Mukakigeri Marte. Turi kumwe kandi na Dis Dieudonné. Turi kumwe na Emmanuel Murenzi. Turi kumwe na Felicien Muhitira. Turi kumwe kandi na Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Uyu ariko we yabaye mu bayobozi bari bayoboye Komite Olympique yo mu Rwanda mu gihe aba bantu barimo basiganwa. Turakora ibiganiro bibiri bya mbere, ibiganiro bivuga ku mateka y'aba bantu ndetse n'amateka y'umukino wa athletisme cyangwa se kunonora imitsi mu Rwanda. Hanyuma tuze no guhereza ku biganiro bivuga kuri ejo hazaza, ejo hazaza athletisme, abashyashya barimo ese bo baravuga iki. Nayo mpamvu muri buze kuza kumva nk'uwitwa Mukandanga Clementine. Mukandanga Clementine we ari muri aba bato, ari mu bato barimo barashaka gusiganwa kugira ngo arebe ko yajya mu mahiganwa azaba hano mu Faransa i Paris, marushanwa y'isi ayo bita Jeux Olympique zizaba 2024. Ngabo rero batumire bacu, abo nibo turi kumwe hano muri studio, kandi turimo turafashwa na Leo, turimo turafashwa kandi na Regis ku buhanga bw'ibyuma, hamwe na Claire, abo nibo barimo baramfasha ubu muhinga bw'ibyuma kugira ngo nshobore kogezaho kino kiganiro mu majwi ndetse n'amashusho aranguruye ameze neza. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho na Felin Gakwaya. BBC gahuza miryango ibukavu ni kuri FM ijana na kabiri n'ibice bibiri. Reka rero duhere ko turi kumwe hano muri studio ni Mukamurenzi Marisiana. Mukamurenzi Marisiana, ndakuramukije mu mvune vano. Muraho neza, murakoze. Nubwo turi kumwe hano muri studio kandi akaba ari nawe ntangiriyeho, nabivuze mu ntangamarara. Uri cyamamara, abantu benshi cyane barakuze mu Rwanda. Nanjye nkiri muto narakumvaga barimo barakuvuga ko wagiye mu marushanwa, wagiye guhagararira u Rwanda, byose nagiye mbyumva. Ariko no mu bo turi kumwe ahangaha uri mu babakuriye, uri mu bafite imyaka myinshi, niba atari bangane ntiwatubwira imyaka ugeze mu bo. Murakoze ku mijambo. Mfite imyaka 64. Watangiye kwiruka nk'ufite ngaho ubwo? Natangiye kwiruka nk'ufite imyaka 16-17 gutyo. Ubwo wirukaga muri za metero zingahe? Natangiriye muri metero 400, ndazamukangira muri 800, niruka 3000, ndangije niruka 10,000, ubu nsigaye nkora na marato. Ni ukubwira metero 42? Ibiro metero 42. Ufite iyi myaka 64? Ndacyabikora. Okay, urabitubwira mu kanya. Ariko rero ugitangira kwiruka, kuko niba hano hari ukurusha imyaka, Mukamurenzi Marisi yanavuze ko afite imyaka 64, niba hari umurusha imyaka akaba yaratangiye gukora uyu mukino wa atletisme cyangwa se wo gusiganwa, wo kwiruka, gusimbuka cyangwa se ibindi,
niba hari umuruta imyaka akaba yaratangiye mbere ye atubwire avuze ko yatangiye afite imyaka 16 ubwo hari nko muri kangahe muri natangiye mu 1976 1976 nibwo yatangiye niba hari watangiye mbere atubwire kuko ikibazo ngiye guheraho cya mbere mubaza ndashaka kumubaza ngo ese atletisme cyangwa se ibi bintu byo gusiganwa byatangiye ryari mu Rwanda wakuze ubibona wakuze ubona biriho waba waramenye amateka yabyo barakubwiye bati byatangiye iki niki ngiye ntangira nagiyemo nari umubyinyi wa komini nabyinaga muri bare ya komini hanyuma ngiye mbitangira nagiyemo ariko numvise hari abandi batangiye imbere yanjye hari nk'umukobwa nasanze Kigali witwaga Mumurerwa ariko irindi zina ntabwo ndizi abo batangiye imbere yawe ariko ntabwo mwigeze muganira ngo bakubwire igihe batangiriye oya ntabwo twigeze tuganira bajyaga mu marushanwa yo mu gihugu ndetse no hanze cyangwa hari amarushanwa gusa yo mu gihugu hagati ni mu gihugu hagati amarushanwa yatangiye ryari kuva mu gihugu ajya hanze bitangira waruhari bitangira nari impare kuko igihugu cya mbere nagiyemo muri Gabon ni wowe waserukiye bwa mbere u Rwanda yego hanze ariko hari abandi birukaga b'abaserikare ntabwo nakubwira niba ari igihugu bari baragiyemo ko twahuriye aho ngaho Icyo gihe wajyaga muri Gabon hari ryari ntabwo nibuka umwaka ariko hagati aho ngo kujya nkomeze ijambo ndabaza gusuhuza abantu bose turi kumwe ntabwo nabavuga amazina ariko ndagira ngo tubanze twibuke umugenzi wacu watuvuyemo uherutse kwitaba Imana witwaga Nyiragacari Godance yaguye mu gihugu cy'i Burundi yazize uburwayi yarakuze nawe twaratangiranye tubanze tumwibuke gatoya hanyuma dukomeze murakoze ngira ngo abandi baradufashije kumwibuka wenda tuhere kuri we mwatangiye na nyina we ryari yirukaga hehe umwibuka gute hari igihugu twajyanyemo ariko ntabwo nyibuka yirukaga 1500 niba nibeshye hari undi yanyibutsa ariko uribuka ko mwagiranye amateka ugitangira kwiruka userukira igihugu cy'u Rwanda mwarajyanaga twarajyanye utubwiye rero yuko ahambere wabanje ari muri Gabon ahandi wibuka wa waragiye userukira u Rwanda nihe nagiye mu bihugu byinshi nagiye muri Gabon nagiye muri Congo Brazzaville nagiye muri Angola nagiye Helsinki muri Finland nagiye mu Butaliyani nagiye muri Canada nagiye Los Angeles nagiye Seoul nagiye i Barcelona Seoul ubwo ni muri Korea y'Epfo yego Barcelona ubwo ni muri Espagne nagiye mu bihugu byinshi ntago nkibyibuka nagiye no kureba iwawe nabonye imidari myinshi wabonye nabonye ibikombe byinshi cyane wabonye ariko ibyinshi nabonye warabiboneye hano ibyinshi nibyo nakoreye hano kuko nabikoze ngeze hano muri 2003 niho nongeye kugaruka hano ibikombe byose wabonye n'imidari nabikuye hano mu Bufaransa ariko muri aya mateka rero muri aba ngaba turi kumwe hano abo wibuka nabo mwirukankanaga mwajyanaga hanze nibande hano najyanye na Sibo Nyange Imakurata najyanye na Nyandwi Aloyzi najyanye na Ntawurikura Matias najyanye na Ndagijimana Erukani niwe twanabanye na hano mu Bufaransa twavuye mu Bufaransa tujyana muri Maroc ni inkuru ndende wenda hari undi nibagiwe uwo nibagiwe na Julienne Uwiringiyimana nawe twarajyanye haba harundi na Mukakigiri Marte nawe twarajyanye kandi nawe ndamuramukije hanyuma muri aba ngaba ngira ngo uwo watubwiye asa naho mwatangiranye mujya kungana ni Imakire na Mukakigiri
na mukakigeri mwaratangiranye kwaratangiranye reka tubaye ijambo nabo twumve batubwire bya mateka okay merci reka twumve imakire reka nawe tuguhe ijambo uribuka igihe watangiriye gukora uyu mukino wa atletisme cyangwa se kunonora imitsi ndabaramukije mbere na mbere nitwa Sibonyange Marie Makurata njya muri atletisme bwa mbere ndumva ari muri 77 na hagati ya 76 na 77 icyo gihe ndumva nari mfite imyaka 16 hari niba mbyibuka neza wajyaga kungana na Mukamurenzi twajyaga kungana Mukamurenzi ndumva yandushaga umwaka umwe hanyuma rero twahuriye muri iyo mikino nyine Mukamurenzi hari harabanje kubaho ibyo bitaga nabyita nk'amarushanwa ariko yanyuraga mu rwego rw'amakomine cyangwa se akanyura mu bigo by'amashuri noneho haza kubaho guhuza abo bantu baturukaga mu makomine n'abaturutse mu bigo by'amashuri ndetse haza kubaho no guhuza n'abasirikare nabo ndumva twarahuye ariko wenda ndatarutse gatoya ayo marushanwa yabanzaga mu makomine hanyuma abana bitwaye neza mu makomine ibyitwaga makomine bakaza guhurira mu byitwaga prefecture ariyo twagereranya n'intara ya kino gihe mu Rwanda nje nibuka ko irushanwa rya mbere rikomeye narikoreye aho bitaga ku cyasemakamba ikibungo icyo genda nahembwa biri mu bintu ntajya nibagirwa baguhembye iki icyo gihe ku cyasemakamba bampembye akaradio kamera ubwo mbese nahise mba nk'umukobwa w'igihangange mu karere k'iwacu umwana wagiye icyo gihe akazamuka kuri podium agakora mu ntoki za perezida wa repubulika muri stade ya cyasemakamba agahembwa radio natashye ndetse mu karere k'iwacu nabaye nk'ikirangirire ubwo hari nko mu buhe mwaka wenda sinapfa kubyibuka neza rega imyaka ibibaye myinshi ariko nibuka ko ntekereza ko ari hagati ya 76 na 77 sinibuka neza niba ari icyo gihe muri 76 ariko nabasobanuriye ko mbitangira hari muri 76 mfite imyaka 16 hanyuma ubwo rero perezida waguhaye iyo radio yari perezida Habyarimana we wampembye ankora mu ntoki ampereza niyo radio nyuma yaho rero haje kubaho ko babana bitwaye neza mu maprefecture bahamagawe kuri radio y'igihugu hanyuma duhurira i Kigali ndibuka ko twakoreye imyitozo ninza kubivanga abanyihangana ariko ndumva hari imyitozo yabereye muri Eto Kicukiro hari indi yaberaga kuri stade Mumena i Nyamirambo hanyuma abo bana tukora iyo myitozo birangiye bahitamo nyine abana bitwaye neza muri iyo myitozo abo bana bitwaye neza rero nibo basigaye i Kigali bakoreshwa imyitozo isa n'ikomeye tugiye twari dufite abantreneri babiri kuko iyo myitozo twayikoranye n'abasirikare hari umwantreneri umwe witwaga Karinda Jean Paul we ashobora kuba yari umusivili noneho hakaba n'undi mwantreneri witwaga Sylvestre irindi sindyibuka nabonaga ngo ni hanyurwa imfura Mukamurenzi ari marage yitwa hanyurwa imfura Sylvestre uwo nawe yari ari mu bantreneri twadufite icyo gihe hanyuma iyo myitozo twakoranye n'izo nshuti zanjye ba Mukamurenzi Marita Nyiragacari Nyakwigendera na
kana kitwaga nakabonye kigara ritoya cyane nakarusha gumunini kandi nanjye simbi munini harimo abitwa bakanziga harimo abitwa ba Serafina irindi nyirangaru yahari ha twarabakobwa benshi sinibuka umubare iyo myitozo turayikora bikomeye birangije abakobwa ba mbere basohokeye igihugu bagiye muri Gabon kwari turimo yaba nge yaba Mukamurenzi yaba Marete yaba na Nyiragacari nabo ba yitwaga babere Tiritahani abandi ntago mbibuka neza waba wibuka umwaka Jeho ndi gukeka muri 1977 ndumva ariho nkeka yego ntago nibuka amezi ako ndakeka ari nko muri za 77 ubwo nibwo bwa mbere mwari musohotse niba atari 78 bwari ubwa mbere ekipe nationale y'abakobwa muri atletisme isohokeye hanze mbere hashobora kuba harajyagayo nk'amaye ekipe yaturutse mu gisirikare kuko icyo gihe mu basirikare twari kumwe harimo abitwaga Bambarute nabo bari birangirire harimo abitwa Babutera Foste wakoraga muri batayo para komandi Kanombe harimo abitwa Bakarorero abo ngabo ndumva aribo mbasha kwibuka harimo abantu benshi abasirikare benshi mu myitozo twakoreye kan Kigali ndumva abasirikare barimo tunasohoka bwa mbere twari tuvanze abasivile n'abasirikare harimo n'umuhungu witwaga Mbuguje wavukaga za Kibungo ahantu ku Rusumo nawe ndibuka ko twari kumwe yitwa Ngumije yitwaga Ngumije Elise Ngumije niba ari Ngumije niba ari Ngamije Ngumije ngo ni Ngumu ni Ngumije Elise ni Ngumu yego ubwo hagataho ngaho yari ikipe y'abagabo n'abagore yego twari tuvanze twakoraga imyitozo yego abagore bakayikoreshwa imbabo mu byiciro bazakoramo icyo bakubonamo imbaraga icyo ufitemo imbaraga nicyo bagutozagamo noneho rero hari abirukaga bavuduka hari nk'aba Mukamurenzi abo ngabo bari bazi kwiruka ahantu harehare hanyuma batwebwe twavudukaga hasi twari tugifite imbaraga ariko muri buri cyiciro bafatagamo abantu ubwo rero bakora iyo ekipe habayeho guhitamo bahisemo nyuma y'imyitozo bagiye bahitamo bitwaye neza bo bavuyemo iyo ekipe nationale ya mbere irimo abakobwa yasohokeye igihugu ikajya muri Gabon hanyuma nyuma yaho nyeka ari nko muri za 1978 habayeho gusohoka bwa kabiri habayeho je olympique zibera aje muri Algeria abagiye muri zo je olympique nibuka ko nanjye narindimo njyewe ni nibyo bihugu bibiri gusa nabashije gusohokeramo nyuma yaho rero ninjiye muri gahunda zo gushaka akazi cyane ko nari nshoje amashuri yanjye hanyuma mbona n'akazi bituma hakibasha gukurikirana imyitozo kuva icyo gihe muri 78 nibyo nibuka ibindi ba Marita nabo bagira kwibuka cyane cyangwa ba Mukamurenzi ngo wabibayemo cyane ho ni igihangange yaradukuriye aranashoboye yaranashoboye n'icyo gihe hari ibintu byinshi aturusha muri ibyo bintu ndumva ari byo nshye kuvuga ariko hagataho nanjye wenda icyo nari kuvuga mbere ni Mukamurenzi yakivuze twibuka inshuti wari inshuti yacu cyane witwa Nyiragacari Gaudence aherutse ku rwara yabwiye mu Burundi ntako tuzi intara yaraherereyemo twabwiwe n'abana be bakoresheje WhatsApp reka twumve Marte nawe niba afite icya abongereraho Marte Mukakigeri yego murakoze kumva ijambo muraho muraho neza Marte Mukakigeri muraho muraho yego uherereye he wowe Yesu nashimwe
nahimbazwe rwose mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba. Ngire ngo wumvishe rero ibyo bagenzi bawe twakumvishe rwose, wumvishe ibyo Imakire na Mukamurenzi bamaze kuvuga, hari icyo wabongereraho kugira ngo dukomeze? Yego, icyo nabongereraho, bajije kuwa kabiri muri metero 400, nyuma baradutoranya tujya gukora imyitozo tuba mureto Kicukiro. Aho ntago bahavuze, duhura n'ababaye ba mbere mu gisirikare n'ababaye ba mbere mu banyeshuri. Ubwo ni muri wa mwaka wa 77. Datu. Ah, 76. Ariko bahembaga ababaye ba mbere n'abakabiri muri buri cyiciro. Aho rero nanjye niho nahawe radio mera, bampa n'amafaranga 200,000. Ubwo nyine byari bikomeye, nari ndi n'umunyeshuri. 200,000 kera yari menshi cyane kuri umunyeshuri. Tuhamara igihe kirekire mureto, turataha, nyuma twongera kugaruka, tuba muri Lycée Notre Dame de Cîteaux, aribwo batoranijemo abajya Libreville bwa mbere, abakobwa baseruka bajya hanze. Aho nubwo nanjye nagize amahirwe yo kugenda tujya Libreville, nzana umudari. Wazanye umudari uhe? Umudari yazanye wari umudari wa bronze, kuko wa mbere wabaga ari zahabu, wa kabiri ari bronze, wa gatatu ari argent. Ubwo rero nanjye nyibukije akantu gakomeye, tugiye muri Algeria twakinnye ibyo bitaga role 4x4 cm. Twabaye aba kabiri, ikipe y'u Rwanda yabaye aba kabiri mu kino n'abantu bane bahererekanya hagati. Icyo gihe twabaye aba kabiri, kandi ikindi ntakwibagirwa n'uko abantu bakoraga neza, aba mbere aba kabiri aba gatatu bazamukaga kuri podium, ibendera ry'igihugu rikazamuka, indirimbo yubahiriza igihugu ikaririmbwa, ndetse ukumva ko ari ishema ku muntu, kandi n'ubu nkeka ari ishema umuntu agiye mu bintu ku buryo igihugu cye kihagaragarira, numva ari ibintu by'agaciro gakomeye. Icyo gihe rero niba mbyibuka neza, sinibuka abo twajyanye muri Jeux Olympiques za Alger, twakoze ni Jeux Olympiques cyangwa ni imikino nyafurika? Ni imikino nyafurika, ibihugu 12. Yego, ariko bayitaga Jeux Olympiques kuko yari ifite ikirangantego cyayo cyari turiya tuntu tw'utuzeru tumeze nk'udusobekeranye. Ariko urumva byari ku rwego rwa Afurika? Byari ku rwego rwa Afurika, nibyo. Twagira ngo byumvikane ku rwego rwa Afurika, yari Jeux Olympiques ariko Afurika. Hanyuma icyo gihe rero aho ngaho muri Algerie twakinnye role 4x4 cm, tuhavana umudari wa bronze. Icyo nicyo wenda Marita nyibukijeho neza nuko byagenze. Turaza kwibukanya mu kanya ibyiza mwabonye n'ibi mwahuriyemo nabyo, ariko reka tubanze twumve n'abagabo. BBC gahuza miryango igoma ni kuri FM 93 n'ibikeye 8. Nyandwi Aloise, Mukamurenzi yatubwiye ko nawe uri mu bantu batangiye kwiruka kuva kera. Aya mateka aba bagenzi bawe b'igitsina gore bavuga babayemo, nawe wayabayemo? Abasubiza byose, njye turi gukora iki kiganiro, nawe nishimiye cyane kuba numva ijwi ryabo, numva n'amazina yabo. Ibiba byose, njye natangiye muri 87, imyaka 27. Bo bitewe amaprefekture afite yarawuraga, agahora kuri komine, amakomine akagenda agahora kuri prefekture, prefekture akazajya i Kigali agahura. Kubera ko twagwanaga ishyaka kumva ko dushaka kujya mu makomini n'abasegiteri, bagiye Gisenyi niruka disipurine zigeze kuri eshatu, 185,000, iko kikeye twagwanaga ishyaka kugira ngo komini zibone ibihembo, bamaze tujonjora tugahura i Kigali. Kigali siko Kigali natangiye kwiruka kuri 800 nanone, bo icyo gihe muri
nabaye menyara nabaye wa gatatu nundi ku cyatanu nikumwe ndagije menyara nabaye wa kane hari bo niruka ni cyatanu menyara nabaye hari wa gatatu ikurikije byari shaka rya ngo uri kwaza muri komite sekir ubwo muri 1987 nibwo twagiye i Brazzaville niruka 1500 wese washya muri 1500 bakora mfite imbaraga bambonamo n'ubushobozi kuko ni uko ikigo nabaye wa gatatu na Matyasi nawe uri kubura icyo gihe nawe twahuriye igisenyi gihe nabaye wa gatatu duhangana n'abarundi aho mwahanganaga n'abarundi i Brazzaville abarundi nibo bazaga imbere abarundi bazaga mbere ko bari imbere yacu ko bari bazi kwiruka cyane kuko nibuka ko igihe twagiye u Rwanda rwajyanye kitatu atletisme vole na basket kuko nibuka ikigo Espanya na Alexandre wari ministre kigiye twabaye abantu bakabiri ari kuri Muri Cameroon muri volleyball ayo kumuri atletisme twabaye mwe twabaye aba gatanu cyangwa aba kane bo bamuka murenzi ba muri tatu twasanze dese byose neza niba tugiraga n'inama mu bigenzi cyangwa gutya yuko n'umuntu baye ndamuba bise nka musanze ko n'umuntu wagiye atugira cyane vuba utari nabyo tuzi akajya abyisha bitubwira ukagira ku mabwiriza ye numva tubona turabishoboye unavuye Brazzaville wagiye i Nairobi icyo gihe ntabwo nakinye kuko nagezeho mitangware i Nairobi muri Kenya sinari ku mukunzi baranibuka kuko icyo gihe mukamuzi azanye umudari wa mbere n'uwa kabiri azanye umudari wa kabiri gusa aho hari muri Kenya dimilimetre mu bihumbi icumi ok ngira ngo nibyo ashaka Afurika mu rwego rwa Afurika na Afurika yose cyangwa yari yose Erukana uratwumva nawe ndabumva neza wowe uherereye he ubu ndi mu Rwanda mu karere k'Ubugesera ubu niho ndi ni naho ntuye nga tubwire wowe watangiye gukora iyi mikino ya atletisme cyangwa se yo kunonora imitsi ryari murakoze cyane natangiye imikino ngororamubiri mu mwaka w'igihumbi 1985 nibwo natangiye kugaragara mu marushanwa ubwo dutangiriye mu icyo bitaga segiteri igakoresha amarushanwa wabaye ba mbere bagahura n'andi masegiteri yo mu icyo bitaga komine hanyuma wabaye aba mbere bagize imyanya myiza muri komine bagahura n'andi makomine ubwo hakaboneka abakinnyi bahagarariye prefecture ni muri urwo rwego nagiye nzamuka duhura n'andi makomine ubwo nabonye umwanya mwiza wa kabiri nkurikiye uwitwaga Rugenge umwe Yuvenali wo kurushashi nyuma rero ubwo baza gufata batatu ba mbere noneho bahura n'andi maprefegitire yose ubwo nza kugaragara nanone mu mwanya wa kabiri mu maprefegitire yahuye ubwo ntangira imikino ngororamubiri gutyo ntangira no kubona umwanya mwiza gutyo ngira ngo rero nyuma yo kuba umukinnyi uhagarariye nk'igihugu mu batoranijwe bateguraga imikino yagombaga kubera i Brazzaville muri Congo badushyira hamwe nk'ikipe baradutoza ubwo hari ryari nyuma dukoza hari mu mwaka w'igihumbi 1987 muri 1987 rero nibwo ubwo bamaze kudutoza nibwo naje gufata umwanya wa mbere nsize uwitwa Rugenge umwe Yuvenali muri metero 1500 ubwo ntoranywa rero mu bazahagarara igihugu i Brazzaville muri Congo mu mikino yabaye ari mu kwezi kwa karindwi ubwo turi Brazzaville rero nk'uko mugenzi wanjye Nyandwi yabivuze abarundi baradusigaga cyane ariko nanjye naje kwitwara neza muri izo metero 1500 naje kubona umwanya wa gatatu ubwo nzana umudari wa bronze mwaka nanone wa 1987 nibwo haje kuba imikino ya Afurika ni muri Kenya i Nairobi hari abavuze nawe wagiye hari abavuze nagiyeyo ndi gusiganwa metero 1500 ariko ntabwo nabashije kubona umwanya wo gutuma mbona umudari kubera nyine abakinnyi bakomeye ariko naje kwitwara neza ibihe byanjye nari mfite muri zo metero 1500 nza kubigabanya nkoresheje iminota itatu n'amasegonda 48 ubwo rero nyuma y'iyo mikino yabereye muri Kenya Afurika nibwo twagarutse mu gihugu ariko nyuma baza kuduha imyitozo yo mu Bufaransa i Bordeaux aho mukamurenzi ari
nibwo twamaze amezi atatu nge na Mukamurenzi n'uwitwa Ganyira Batemberezi ubwo tubayo igihe cy'amezi atatu ubwo twibateguraga nanone imikino ya Jeux Olympiques yagombaga kubera i Seoul muri Korea y'Epfo nyuma yo kuva rero aho muri Kenya bame muri yo myitozo yo mu Faransa twamaze amezi atatu nibwo twagiye muri Algeria nanone mu mikino ya Afrika ari yahabaye muri discipline yanjye nakinye icyatanu kuko niho nakunda gusiganwa cyane niho nari mfite amahirwe menshi n'umwanya mwiza nza kugabanya ibihe byanjye nanone mbikora iminota 3 n'amasegonda 45 muri metero 1500 cyukora nabwo sinabasha kubona umudari kuko hari abandi bakinyi bari bakomeye bansigaga ariko nabwo nitwara neza inani n'umunani nibwo habaye imikino y'isi yose yabereye muri Korea y'Epfo ubwo nabwo nserukira u Rwanda muri iyo mikino ya Jeux Olympiques nabwo nza gusiganwa izo metero 1500 ariko nta mudari nabashe kuzana ariko ugereranije n'ibyo bihe byanjye byari bimeze neza ukurikije ibihe twakoraga hano mu gihugu iyo niyo mikino nakinye ariko ubwo hagataha ibihugu byo nagiyemo hiyongereho u Burundi nabwo nagiye kubukinamo mbere ngitangira umukino mbere yo kujya i Brazzaville muri Congo ndetse turi no mu myitozo mu Bordeaux mu France twakinye n'imikino muri Espagne icyo gihe niruka nk'ibirometero 5 cyokora yari imikino isa naho iri kututoza no kutumenyereza ubwo icyo gihe muri metero 5 nibwo naje gukora iminota 14 n'amasagonda makeya ngibyo ibihugu nagiyemo n'imikino nakinye urakoze nta wavuga rero muri iyo myaka umukino wa atletisme mu Rwanda atavuze na uri kura Matiasi na uri kura Matiasi tubwire nawe umaze kumva bagenzi bawe ibyo barimo bavuga kuri aya mateka wowe ufatiye kubyo bavuze twibutse watangiye gukina ryari mu mwaka watangiye gukiniramo murakoze cyane mbere yo kugira icyo mvugamba nje gushimira radio na televiziyo bya BBC kumwe hariko ngashimira Ferega kwa adutumiye mu kiganiro kuko nagaciro kuri twebwe nk'abakinnyi mu byukuri yewe ntacyo mpindura kirenge by'abandi bavuze iyo natangiye mu cyaro nyine hariya muri Karongi ubu habaye Karongi ariko hari prefecture ya hari prefecture ya Kibuye muri commune ya Gisovu habaye amarushanwa hariya hari haraje uruganda rw'icyayi rwa Gisovu bakora amarushanwa y'abakozi bicyayi n'abaturage baturutse mu masegiteri icyo gihe rero jyewe nabashije gutsinda mu wa mbere maze kuba wa mbere mu birometero 5 bazi ko twebwe nta n'ikibuga twagiraga twirukaga ahantu ukazenguruka n'ubwo washoboraga kuba wakwiruka metero 600 ibyo ntibyakoraga gapfaga kuba wa mbere turangije ubwo mpita tuza mu maprefegitire buretse gato ubwo hari ryari urebye hari nko muri 86 gusa mu maprefegitire ubwo urumva twebwe prefegitire ya Kibuye ifite 90 ubwo mu wa mbere mu birometero 5 baravuga bati wababaye abambere bazahagararira amaprefegitire mu Rwanda tuje i Kigali urumva kuri twebwe kuza i Kigali rero twari turutse nk'ari byari ibintu by'amateka akomeye twari tutaragira arahagira ngo kagira ngo ugeze i Paris urumva ariko mpageze abanyarwanda twari kumwe byari byose icyo gihe niruse kilometero 5 mbasha kuwa mbere ntabwo wagize ariko ukigera i Kigali uwa mbere mu Rwanda hose wabigenje ute simbizi nta n'imyitozo nakoraga ahubwo bambwiraga ngo mbe nkora akantu ko kwishyuza nkavuga nti abantu barashaka ko niruka bagira ngo bansike narahubutse n'ikabutura yanjye igera mu mavuta nyine twa twambaye tutumaye turi ubu ngubu muri iterambere reka da mwambaraga iki icyo gihe Nibi umva namateka akomeye kuko nta wabone uko abivuga icyo gihe nabaye wa mbere ariko ntabwo tubwiye ikabutura wari wambaye icyo gikore yari ntabwo turi ufite umushumi hagati haruguru ariko igera mu mazu ikagenda igutega reka niyo gutegaga ariko yageraga ikagenda itsuka kuko ntabwo yarebaga nubwo ari kugwa hasi ntacyo byari kugutwara ndabonye Kigali se nizo bambaraga ubwo cyangwa nabari bavuye gusa mu byaro oya buri muntu wese yirwanaga wazanaga igera mu mavi wazanaga he cereko harabaga mu mugi nka iterambere ryari rihari okay amukamurenzi barabizi nta cyo batatse kamurenzi ari kubanza nawe
mukamurenzo ubwa mbere wari wari wambaye je ubwa mbere nagiye Kigali nambaye ikombinezo n'ikanzu n'ingutiye ebyiri n'umushanana nankweto uriruka ibyambaye byose oya ubwo twageze Kigali baduhereza amakabutura ah okay noneho natinye kuyambara ariko ntabwo nayambaye narayambaye ngireka ingutiye ikabutura ushyiraho ingutiya uriruka kandi urabasiga ni cyane ngaho Matias komeza ndabasiga mbwa mbere bampemba triningi ni mupira wa basket ndege iki triningi cyari nk'ikigutiya ndakigurisha n'abantu zayijyana iyijyana y'agashati kwenye ndayena ngeze mu cyaro nyine ubwo urabona ko twari tumaze kuba abambere baraduhamagara kuza kwitegura i Congo Brazzaville nk'uko bagenzi banjye babivuze kandi kumwe n'abanyandwi ni wa Mukamurenzi kandi Mukamurenzi twubaha vraiment biranashimishije ko munongeye kumva ijwi ryanyu mwese twabanye mu nzu twasangiye ni byiza cyane ubwo twitegura ku gikongo Brazzaville ubwo twari turi kumwe n'uwa munyamakuru twa Karinda Viateur nawe yazize genocide Mukamurenzi arimo munyi turagenda cyakoragiye turagenda sicyakora gisini twaye neza n'abacyo gihwa gatano ubwo tugarutse gyewe ntabwo nabaje kujya mu mikino y'Afrika muri Kenya ariko hagataho ngaho bagiye twebwe bahise baduhamagara gukora mu mujyi wa Kigali kuko buri mukinnyi wese bamuhaga akazi gukora muri za ministere kugira ngo ajye abone amafaranga amufasha mu gihe atagize aho ajya none ntabwo wigaga se yewe rero twari bakuru twebwe natangiye mfite imyaka 23 twari bakuru kwiga kwacu bwaza amateka yacu twabonye bigoranye kugira ngo umuntu yimuke kandi ari umuhanga turabireka dushaka uburyo tworora duhinga twa dufite ibyo duhinga dukora n'umubyayi uri cyacyara dufashije kuko cyatumye hagira abantu bakanguka barakora ibintu bigenda neza ubwo wavuye mugeze mu wehe mwaka yewe nagize amahirwe rero ubwo nubwo ntagiye mu mikino ya Afrika muri Kenya twaraje tutangira akazi ariko twitegura kujya Congo Brazzaville naye mvuze nti ubwo wavuye mu mashuri ufite imyaka ingahe muri yeshuri ubwo nje ni de sixième primaire niho warangirije niho twarangirizaga bamwe nyine urabyumva n'amateka yacu nabyumvise komeza yego noneho ubwo rero ubwo nje mvuye Congo Brazzaville ntabwo nagiye muri Kenya nyine nkuko nari mbivuze ariko twaragarutse twitegura imikino yaberaga muri Anaba muri Algeria ngira ngo bamukamurenzi barabizi twanamusanze mu Faransa ariho yarakomeye yatugira inama nkuko nyandwi yabivuze icyo gihe harabari basigaye hano twasiga ngo bashaka umuntu nabo wa mbere Anaba muri Algeria azahita ajya Seoul muri Korea y'Epfo bamwe basigara hano abandi tujya mu nk'ibyumweru bibiri mu myitozo i Paris twatozoga na Jacques Dodane ngira ngo muramwe bakurya musaza w'umufaransa yewe rero tugeze na ba Mukamurenzi arimo araseka ngira ngo aramwibuka nawe ndamwibuka mu birometero bitanu nabaye wa kane kuko igihe twari tusaramenya amarushanwa witwa Butayibe yabonye umudari w'umunyamaroke abazungu bansiga rwose babiri kuri finish tutari tumenyere mu wa kane ugiye kurangiza mu birometero bitanu mbanu wa gatanu mu birometero 10 ubwo bavuga ubwo nari nsize abo banyandwe kuko baravugaga bati uzaturuka mu Rwanda uzasiga undi ni uzakomeza Seoul twebwe rero dukomeza Seoul ariko ngira amahirwe jyewe nkubitana n'umuzungu w'umutariyani witwa Enrico Dionisi ahita mfata anjyana mu Butaliyani ndumva nagaragenza aha ngaha cyangwa mukanya ibindi mumbaza tukaza gukomeza aho nshaka kukubaza mbere yuko nkomeza ku bandi numvise musa nkaho mwese mwajyanye Libreville mwajyanye bamwe muri Kenya abandi mujyana muri Algeria iyo mwagendaga icyo gihe byabaga bimeze bite mwagendaga muri ekipe nasionali y'abagabo n'abagore mugendeye hamwe ni ukuri Ferega kwa ukuntu twatumeze nk'abavandimwe mu by'ukuri ukuntu twatumeze biratangaje nk'iyo kipe cyose ndayibona kuva nabaho kuko ni ukuri buri muntu wese yifuriza gundi cyiza nta nubwo twatekerezaga kujya kwiruka ngo yenda turashaka amafaranga nk'uko iby'iki gihe bimeze twumvaga guhagarara igihugu idarapo ry'u Rwanda rikazamuka ariko rwose nibyo twifuzaga cyane rwose nkubwiza ukuri twari kipe iteye ubwoba ivanze y'abagabo n'abagore bari nk'abashiki bacu rwose ukareba umukobwa ukabona ko ari mushiki wawe rwose nkubwire twadukunze imikino yacu twari twikunze kugira ngo dutere imbere byo kujya no hanze kenshi nta n'uwabitekerezaga twari dufite iryo shyaka ryo kugira ngo dutsinde tubone umudari ndibuka ndimo ndakora ibiganiro bya basket harabona aho twaganiriye baramwe bata
tahubwo twebwe niho twakundaniye niho twaganiriye turakundana none ubu ngo twabaye umugabo n'umugore twarabyaye mwebwe nta byababayeho yewe twebwe kurara ko rero twadufite umutozo witwa twagira Yezu Manuel yatubwira ati wa muntu we ni wogera umukobwa kwiruka ntuzabwisoboye turifati hame wari umukobwa ukamutinya aba barabati bamukamurenzi turaziranye ntacyo nabesha ariko twadufite ishyaka ryo kugira ngo wiruke ugere kure reka ngire ngo Julienne nawe mwarirukanaga Julienne wakomeje twagarukira na ba muri Algeria Julienne wakomeje kubumva ibyo bose barimo bavuga ngaho nawe bibutse ibyo bibagiwe aba kinoshya kuraho nyandwi ngo yego Julienne ihangane gato nibuka ko ibyo matasavuko ko abantu bamwe ukundana nibuka ni udapetse mu gria ziko twara abakinyi batatu ari ndi ubaga rwose abusanga dushira mu kujye umwe yaratuga kumva baturababaye twabakundana cyane ijana ku ijana pene cyangwa ngo nongereho shimiro matasi ijambo avuze rwose ngo bari abantu dukundana byo kuva ngo turashakana cyangwa kujya gute oya nabona ndakira mu mishikiyo ndakabona ko nka musaza urakoze cyane ngaho Julienne ni wowe twari duhaye ijambo cyangwa Matias yari ikindi yarashatse kongeraho Matias nk'uko nyangwa bivuze mu by'ukuri ukuri byarimeze ni ukuri twari dufite umutoza witwa twagira Yezu Manuel twamufataga nk'umubyeyi wacu ntiyari n'umutoza kuko ni ukuri ni wa muntu utarajyaga mu bindi bintu rwose yabonaga watsinze nubwo byaba bigenze gutaka gushyira imbere ko watsinze atari kuvuga ati bigenda gutyo ngo ntashobora kugenda ndagukubwiza ukuri twari tubanye neza kugeza ubwo yabaye amataji umwe akajya kuri undi akajya hirya ariko ntacyo navuga kibi cyari gihari okay ngaho reka tujye kwa Julienne rero Julienne nawe reka tugwe ijambo rero wakomeje kumva abagenzi bawe ariko nabo bagaruka ko izina ryawe yuko mwagendanaga bongerereho cyangwa se ugire icyo bagororaho niba hari icyo baguretse ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha mbanje gushimira Imana ko twongeye guhura na timu nziza cyane twabanye dukundana tukaba tukiri bazima kuko hari benshi batuvuye mutwe bapfuye tutakibukwa nongeye nakugushimira akwaye rwose wongeye kuduhuza Imana iguhe umugisha n'umunezero ukomeye nitwiringira Julienne mperereye mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Kanjongo akagari ka Kibogora nanjye natangiye kwiruka mu mwaka wa muri 1984 bihereye mu makomine nabonye mukuru wanjye ari kundatira ngo yari yagiye kwiruka ngo agicyangugu ngo muri prefecture twumvaga ari igitangaza noneho ndamubwira nti nibigaruka uzaze kuntora ningaga mu wa gatandatu primaire undi mwaka bigarutse aza kunsabira uruhushya nibuka ko nagiye ku kibuga nsize abandi bari kwiga icyo gihe ndiruka niruka muri 800 turi kumwe nawe mbu wa kabiri kuri we noneho biza gukomeza gutyo tujya icyangugu tuza kujya i Kigali muri 84 ndabyibuka noneho kuko twirukaga mu maseri twirukira ariya kuri stade i Nyamirambo tujya mu byiciro mbu wa kabiri ariko kuko icyo gihe bakoreshaga amasegonda make sinabasha gupafuminga none muri 85 niho naje narakaye nasubiye wacu nzamukana izindi mbaraga mpita mpindura njya mu gihumbi muri metero 1500 nibwo nageze i Kigali rero noneho ndiruka twirukira ku Kicukiro mpita mbu wa mbere rwose n'imbaraga zikomeye ndakanda akajya mu ikabutura kagacezamo nari gato cyane ku buryo nambaraga ikabutura yose mukamurenzi niwe ndagutubwira ngo ndipfa kumwenye ndabyibuka noneho nkazungurira mu gakabutura nkiruka ariko bwa mbere niruka mu gakabutura ikabutura ya musaza wanjye bariyo njyana icyaha njyana kwirukankana ku kibuga ndabyibuka banibukije amateka numva biranejeje ariko buretse gukomeza buretse gato kuko utubwiye ko wagize umujinya w'umurandura nzuzi ariko muri uwo mujinya wakoze iki wongereye imyitozo washatse umutoza habaye nasubiye iwacu hari ikibuga cy'umupira w'amaguru muri komine hari komine Kagano noneho mfata umwanzuro nkajya njyana agakabutura mu gakapu noneho kuva ku ishuri
nta ndasigara mu ishuri ngakuramo yakanzu nkiru ngataha niruka nagera no kuza kujya ku ishuri aho hantu twagendaga iminota 30 nkongera nkava mu gitondo nambaye yakabutura nkiruka nagera mu ishuri ngahita nshyira mu ikanzu y'ishuri none nagera kujya niga kwikoresha entrenoma nkajya ku kibuga no ngasaba uruhushya mu rugo muri weekend ari nko kuwa gatandatu nkajya ku kibuga nkikoresha entrenoma numva gashaka gucyura ya radio nabonye bahembye abandi ikigali ubwo rero nibwo muri 80 none na gatanu niho naciye radio n'umwenda na training ubwo numva none ntagiye gukomera ntibyatinze nyine ntangira kuba icyamamare ndi umwana muto tugicyangugu naho hey, no, nkajya niruka nkabona ndi no gusiga abasirikari nanjye sinzi ukuntu numvaga ndi kuguruka nkajya numva nisinzi ibintu bingurutse ariko nuko numvaga mfite ubwo bushake n'urukundo rwa siporo koko ubu nkubwiza ukuri ntabwo ndishima ngo ngeze aho nigeze nishima ukuntu atletisme yashimishaga nkumva ngize umuneteka kubera atletisme tubwire nk'igihe umunezero wumva waragize muri icyo gihe ukavuga uti nk'igihe nk'iki ngiki byamaye umunezero koko numva na n'ubu ngubu sinshobora kubyibagirwa biracyandimo ni nka ryari muri 85 twirukira ku Kicukiro twirutse muri metero 1500 hari umunyamakuru witwaga Karinda Viateri witabye Imana muri genocide natangiye kwiruka mba ndagiye imbere atangira kogeza ngo wiringira aragiye ngo wiringira aragiye ngo wiringire umva nkajya nguruka none warabyumvaga iyo yavugaga ngo wiringire aragiye nkajya nceza ku kibuga cyose umuntu wese yabonaga ko ndi iki wari uhari uwo munezero nagize aho ngabo sishobora kuzawibagirwa none buriya iyo Karinde yogezaga mu radio mwe mu murukanka mwarabyumvaga icyo gihe babaga baje no muri stade oh kuko Viateur Karinda ndumva mukomeza kumuvuga cyane na Mukamurenzi nawe yari yamubwiye mumufiteho urwibutso ki Karinda mumukundira iki Karinda ari mu bantu batumye nkunda atletisme none umuntu watumye nkunda atletisme cyane wanyakiriye neza ni Mukamurenzi oya Karinda yagukundishije atletisme gute nyine narirukaga narakana gato cyane katambara n'ikabutura ngugakwira nabaga ndi guceza mu gakabutura niba ararebaga ako kantu kangana urwara akagafana cyane none najya bikamba imbaraga simenye uburyo nyine nirukase ngasiga abandi cyane none yaba ari no mu mikino nkumva rwose ari kumvuga bakamwana w'icyangugu nkumva nanjye ngize umunezero ukomeye na Mukamurenzi bamubaza bateze ujya ubona arinda ufite imbaraga ku buryo ubona bishaka cyane wa mu gihe kizaza wazaserukira igihugu neza kumva na waramvuze ngo uwe ngo umwana w'icyangugu witwiringira noneho nabyo bikampa izindi mbaraga noneho ndibuka cyane baradutorandije turi gurupe y'abantu 12 tubana hari ikavumu Mukamurenzi yarankundaga cyane akamara njya nibuka ko yahise anambakaga y'agasakambe ngo yakuye mu Bufaransa nkajya numva buri gihe ndamukunda nawe akamara hafi tugatera urwenya akamba hafi Imana izamuha umugisha arakumva navuze kwa Dande Brazzaville hari benshi twatanye timu banapfuye batakiriho ndabibuka cyane abo bose babivuze twajyanye mu Bufaransa tubanayo tuza kujyana na ba muri Algeria bamwe barakomeza bagise urudurongera dusubira ngo hari y'urubyiruko dusubira muri Kenya habaga abantu biruka cyane bateye n'ubwoba ariko wumve ngo iyi timu nanone undi muntu nongera gushimira ne uriya mwaneri Emmanuel nawe buriya yankoreye ikintu gikomeye mu buzima yaratwigishaga akatubwira ko umuntu wegera umuhungu adashobora kwiruka n'umuntu w'umusinzi adashobora kwiruka nakuze rero nzi ko kuryamana n'umuhungu ari icyaha gikomeye cyazatuma ntashobora gukora siporo mu buzima
biramfasha ndagira no mu myaka 20 numwe nta mpungu wambira ngo ndagukunda ngo mbashe kubira gaci nta nakayoga ntiwasomagaho kugira ngo adakora sporo numva ikintu cyose cyambuza gukora sporo cyari kuba kimpemukije kandi n'icenda bantoranya njye na nta uri kura kujya kuba mu Butaliyani hari umuzungu wari waje aradutoza muri groupe adutoramo turi babiri njye na nta uri kura ko tugomba kujya kuba mu Butaliyani noneho rero ikintu cyankuyemo papa yahise yumva ko twamaze kwitegura tugiye kujya mu Butaliyani yahise azamuka i Kigali ajya muri ministeri y'urubyiruko arababwira ati umwana wanjye muri kumujyanye namuboneye ishuri igihe mumumaraniye kuko bari baraduhaye akazi i Kigali igihe mumumaraniye ntimwashoboye kumujyana ku ishuri ngo nibura ajya abikora yiruka ejo umwana wanjye atazagera mu mahanga bakanamutera inda njye ndamujyana mushyira muri sego ajya kwiga segonderi nibura azajya kwiruka azabisubiremo amaze kujijuka nuko nyine ndandarira ariko nta kundi nagombaga kubigenza papa aranzana nsubiza icyangugu washyira mu ishuri ndiga niga segonderi nkajya ashaka kubisubiramo nka buri kigo kuko nigaga mu kigo cya prive cyane Kibogora cyitwaga John Wesley bo bigenda ubwo naho byarangiranye birangiranye ndangiza ashaka umugabo nuko ubuzima bukomeza gutyo ariko n'isaha wumve ngo nubwo bagenzi banjye bitabye Imana ntawe uri kura turasurana njya mvane cyangwa ubu najya i Kigali sinari namusuye kubera ko twabanaga nk'abavandimwe nta musore wateretaga umukobwa nta mukobwa we sinzi uwo bigeze bavuga ngo yasomye umushoferi icyo gihe baramusiga twari tugiye kujya mu Bufaransa bamukuramo kuko yasomanye niko twumvaga twari tugiye kujya muri Kenya ni muri Kenya Juliet twari tugiye kujya muri Kenya uwo ninde okay ninde wasomanye ibyo rero byafashije mu buzima none kumuga tubwiye kumenya kwimenya byansunikiye ku Mana binsunikira n'isaha numva bitazamvamo ubu kugira ngo numve ko umunezero cyakora ubu njya ngira mu buzima bikanezeza iyo ndebye abana numva nezerewe nabona ko mfite urugo nkanezererwa ariko nanone najya mu bintu byo gusenga numva ndi gutambira Imana nkabyina nkishima nkumva n'ubundi binyibukije bya bihe bya siporo nkemera nkabiri ibyuya ndi kubyinira Imana nkumva birandejeje none abamuhagaritse n'abakina n'abayobozi numwe n'abanantereneri wari umufashe asoma umushoferi wadutwaraga ahita amubwira ati mu byo nabigishije mu byo nabatoje ibyo ntibirimo asigaye rero noneho tujya twagira discipline iteye ubwoba tutangira kujya umuntu abona umwe ari musaza we n'undi ari mushiki w'umuntu ni discipline y'abatore n'uwo bafataga rero nk'inzoga ubwo nawe baramuhagarikaga iye hari benshi bagiye basigara bo narabibagiwe twabahimbaga amazina sinibuka amazina ariko bose bajyaga basigara kuko ari abasinzi banywa inzoga turi kumwe n'uwari umutoza witwa Murenzi Emmanuel yakomeje kubumva cyane ariko nawe yari mu bantu bakinaga atletisme Murenzi uratwumva ndabumva watangiye kwiruka ryari murakoze cyane kuri iki kiganiro cyiza mwateguye nanjye mbanje kubashimira nanasuhuza abo turi kumwe muri iki kiganiro hari benshi numvaga ku mazina ariko ntazi amateka yabo abenshi ntago tuziranye cyane kuko njyewe ntago ikigero bavugaga batangiriye atletisme nanjye najyaga kuyireba nari muto icyo gihe hari nk'imikino bavuze yabereye muri eto numva nari impari icyo gihe nigaga muri sogonderi nanjye nari umwatleta ariko mu rwego rw'amashuri nyuma yaho rero ubwo nge nakomeje cyane cyane iby'amashuri ariko bigeze nyuma ya 94 naje kujya mu mahugurwa y'abatoza hanyuma ntangira umwuga w'ubutoza
kugeza n'ubu nibyo nkoramo ni umutoza w'imikino ngororamubiri kuva muri 1995 rero nge urwego rwanjye ku rwego rwa atletisme ntago rwageze ku rwego rw'igihugu ahubwo rwari ku rwego rw'amashuri mu banyeshuri dukina za interscolaire niyo mikino nakinnye gusa ubuherereye hehe murenzi ubu ngubu ndi mu gihugu cya Benin niho nkora mpamaze amezi numva ane nabonye akazi ka ministeri yaho ya siporo ubu nkora mu bigendanye n'iterambere ry'imikino ariko by'umwihariko atletisme urumva rero we watoje abo mu myaka za 90 reka aribo tujyamo mpere kuwitwa Disi Diodone yarumvikanye cyane cyane mu bantu bakoraga uyu mukino wo gusiganwa Disi Diodone watubwira wewe burya watangiye kwirukanka ryari ndashimira BBC n'umunyamakuru wayo Kenega Kwaya kwa baratekereje ku mukino ngororamubiri no kuri siporo y'u Rwanda muri rusange kandi nanone ndashimira bakuru banjye kuko hano wenda nshobora kuba ndutamo nk'umuntu umwe wenyine nakomeje ndeba aba bakuru banjye n'abashiki banjye bakuru mwese ndabashimira nakomeje gutega amatwi ariko abonzimo ni bake cyane ariko mwese ndabazi kubera ko nge nakunze gusoma ibitabo by'imikino ngororamubiri cyane mu Rwanda aho nari mbyinjiyemo uko hano buri muntu wese ufite uko muzi nubwo bagiye batwibwira ariko ntawe numvise mushyashya kuri jyewe nubwo ntigeze mbabona mwese ndabashimye ku kibazo mumbajije rero muravuga mutse watangiye kwirukanka ryari natangiye kwirukanka aho navuze nje kwirukanka Kigali mu mikino hari muri 1997 ni nawo mwaka nabitangiyemo ariko ntago navuga ngo amateka yo kwirukanka numvise atandukanye n'abandi baje babanje mbere ariko nge ntangira natangiye nsigwa cyane nsigwa ariko ngasigwa cyane ariko ngo nagaruka nkaza nkataha mpa ku isomo nagaruka nkaza ngasiga bake mu basize kugeza ubwo naje kuba umukinnyi navuga wenda ko akomeye mu Rwanda ariko atari ku isi ariko byantwaye igihe ntabwo byagiye nabya ari bitandukanye n'ibyaba bagenzi banjye nkurikije uko nabyumvise gihe narasizwe cyane rwose ariko ubwo natangiye ngenda karindwi murakoze umuntu hano twirukankanye mu Rwanda n'umwe ni Nyandwi Nyandwi yarasize Nyandwi ndagusumure cyane naherukaga amakuru yawe kera ariko niwe mu bantu twirukankanye tukirukankana muri competition imwe mu bantu bari hano bose murakoze cyane ubwo mwirukankaga muri metero zingahe hari muri 1999 bari bariho barashaka abantu bajya kwirukanka nyirango ni championnat du monde ya half marathon yari kubera izuritse mu Busuwisi ntabwo twirukanse turi benshi twirukanse turi nk'abantu nka 20 bonyine ariko nijye wabaye wa nyuma ndabyibuka nyine icyo gihe igice cya marathon ni nabwo bwa mbere nari mubonye kandi ni nabwo muheruka Disi Diodone rero niwe duhagarikiye w'ikino gice cya mbere cya kino kiganiro tuzakomezanya nawe ubutaha atubwira amateka ye hamwe n'abandi bataravuga barimo umuyobozi wa komite olimpike yo mu Rwanda reka mbashimire mwese mwateze amatwi kino kiganiro nshimire na Leo wadufashije mu buhinga bw'ibyuma ari kumwe na Fenega Kwaya na Mutaha.